Ni ingoma. Ingoma z'abaporo. Umva, ngomba gusenga yewe. Umva, We. Mugende neza man, ibyatsi bitabana. Niyo byatwanze, ariko njyewe uyu munsi mbonane na Bikira Mariya. Na nyina wa Jambo, bose njye tuba tugomba kubona. Kuri santere Joseph Nyambara, yewe we. Se none se maniga, hano ko ndeba hariho ingufuri, burya ni gutya? Oya, kuba hafunze bisaba hari ikintu Bikira Mariya. Nyina wa Jambo. Haleluya. Amin. Haleluya. Amin. Ndakuramutsa Mariya. Muzi ko hariho ingufu? Muze mbereke ukuntu babikora iyo bagiye kwinjira mu nzu y'Imana. Kambereka. None se simuzi ko ejo bundi batanze itangazo? Umva nyine. Ese ceceka wumva. Banza unasenge. Simuzi ko Banza ejo bundi unasenge. Umva ka. Oya, oya, baburetse nanjye mbanze natariki burya wingirishaga bucece. Naho ngaho ni gutya, ariko mureke manzi nababwira. Ntabwo mubizi neza mwese ko ejo bundi bavuze ngo insengero zirafunguye? Ntabwo wabyumvise kuri Radiyo Rwanda? Ndabyibuka kuri Radiyo Rwanda. Kuri radiyo nuza, ntabwo wabyumvise? Sarusi. Nta nubwo ujya wambara agapfukamunwa neza twageze ku nzu y'Imana. Ntabwo uzi ko twageze ku nuza ku rusengero? Niyo mpamvu Mariya yaturakariye akaba. Ugiye ashobora kuba yanagize n'umujinya agashyiraho ingufuri, kandi izi ngufuri zirahenda cyane, ziba zinakomeye, ntabwo wapfa kuyisetsa. Mbese? Bamwinginga ute se kandi yakinze? Umujinya we yagize kuza Mwemuretse kuza gato. ku nzu ye. Mwemuretse gato, hari igihe baba bari gusenga bakaba badukinga. Nta kibazo, umviriza wumve. Ni gakiri kuri urusengero rw'abandi vide, ariko nyine n'ubundi kambereka. Esha. Umva se. Pe. Nta bantu bari. Nabibonye. Intebe zirimo ubusa. Bareka nanjye ninginge turebe. Hari igihe Mariya ashobora kuba yarakariye abo muri kano gace bose, ariko noneho twebwe akaba yadupenze. Areka Akaba twe turi yadukunze. Reka noneho turi amatungo. mwinginge. Ye. Kamubwire. Reka mwinginge. Twebwe turi amatungo. Bamwinginga. Reka mwinginge. Imana Kandi ifashije nta rusaku nkeneye. Bakakingura. Umva. Umva, indirimbo yanjye imbere bakiramo nakeza ndomboro ya soro. Umva. Paka Satani mu izina rya Yesu. Reka. Reka mwinginge. Mu nzu y'Imana babyina neza. Ubwo se babyina nka Yewe. Babyina neza. Reka da. Babyina gute? Iby'amashyiga tutabitindaho, ahubwo ushobora no gukeza ndomboro ya soro. Mu nzu y'Imana. Mwaretse nkamwinginga ngo mandagere. Turwaye umwanya. Bikira Mariya, isi n'ijuru, Mana yanjye, ukarema pasiparume aho twakwicara twaje tukaruhuka turi kugira iki. Nese man, uri gushaka kujya mu ijuru? Nyine njye ndi kumwinginga ikingura inama zawe twaje kugusesa. Umva rero kambereke, uretse no kubeshya, mureke mbabwize ukuri. N'ubundi kwa Kigozi bari bahishije ibivuza akagage kariyo ni ka karimo umusemburo wa danger. Ariko Urumva rero, tugezeyo babivumbaguye, ntabwo twaba tukeneye ikigage. Iyo ni inyamibwa aho. Ntabwo ari inyamibwa, igitekerezo. Ni inyamibwa. Wowe icyo Umva ufite ahandi. ni iki? None umva ahandi kwacyo mubazo seri. Cy'umuriro. Icy'umuriro nsize barangije gupima urwano, hasigaye imbete twajya kuzibetaguza. Mumpabare, mumfashe. Mureke mbabwize ukuri, kamabwize akantu Wajya kamwe, kamabwire akantu kuzibetaguza. kamwe, kamabwire akantu kamwe. Ubwo mureke mbabwire, uyu munsi shobora kuba ari gasipa, gasipuri izaba ku kindi cyumweru. Mureke tugende. Nizaba gasiporo Yo ariko gusenga. Romani, umupadiri nawe yaduhemukiye, tuba twahageze karakanga kuza. Reka twisubirire. Padiri ni idage wana. Iyo Tugere kwa nuza. twigendera. Twinywera ku kagage n'uburyo byose n'ikintu ukabona ubugira ngo twihuta ajya kukivuga. Izo mbete ziri kumva zigutita, waba ufite iki? Izo mbete zigutita. Ugomba kuzibetaguza. It's the motherfucking Eagle Double G. Audio Jungle.